Kuri uyu munsi wa none nibwo abantu baje kumirwa bakanatangara, ukabona ni ibintu bisa nk'ibiteye ikikango mu kuntu mu kubona umugabo cyangwa uriya mutinganyi witwa Semuhungu, abenshi bakunze kumwita Semukobwa, niko njya numva bamwe bamwita, kuko yigize umutinganyi. Biranavugwa yuko kandi byaranemejwe yuko yari afite umugabo w'umuzungu, kandi uwo mugabo benshi bakaba barabibonye ngo bakoze ubukwe buranagira bwemerwa n'amategeko hariya muri Amerika, dore yuko byari bihitinze bimeze nabi bimeze ukuntu. Semuhungu rero uyu munsi wa none muri ino minsi ari kugaragaza yuko ari umuntu ushobora kuba yarahindutse, ari kwakira agakiza, ariko abantu bakaba batari kubyemera neza. Uyu mugabo ngo ni Semuhungu, ni umugabo umaze iminsi yikorera agashinga k'ibijyanye n'ubutinganyi, dore yuko yabikoze hariya hakurya muri Amerika, habayemo akabazo agafata umwana w'umuhungu ku ngufu, hanyuma bikaza kumuviramo kwirukanwa. Mu kumuviramo kwirukanwa rero akaza akanabikomeza, dore yuko ari naho hantu yakuragamo ibiceri, akaza guhita yiyunga n'abandi bantu bagiye batandukanye barimo aba MC Nario ndetse n'abandi ba DJ baje kugira ngo bajye bafatanya guhostinga, bahostinge bakore show nyine bakorere ibiceri byabo. Akaza guhostingamo n'uriya mu TikTokers ukomeye cyane General Benda, aho byaje gupfira nawe nuko ngo yaje kumusaba kuba yamwemerera ku bijyanye n'ubutinganyi bwe, General Benda akamuca amazi ibintu akabyanga. Semuhungu rero mu kubona yuko Donald Trump bijyanye n'ubutinganyi anyujije nk'umurongo utukura rwose, ukabona isi yose isi icuba iratuza, ibintu bijyanye n'ubutinganyi ni ubu ngubu uranavuga yuko uri umutinganyi bigasa nk'aho ari ibintu bitangaje, kuko kubera ko byamaze guhita byamburwa agaciro ubwo Donald Trump yajyaga ku ntebe, kandi nibyo byiza kuko byari bibangamiye abantu benshi. Semuhungu rero ngo yakijijwe. Gukizwa kwa Semuhungu rero niba ari bya bindi bavuga ngo abo dukeka yuko aribo bazajya mu ijuru sibo bazajya mu ijuru, ahubwo ba bandi tuba twaraciriyeho iteka. Nibwo ni muri ubwo buryo, ni muri izo nzira Semuhungu turi kumubonamo, niba ibintu ari gukora abikomeje koko n'ubutinganyi yaburetse, ni yendereye akomeze akore ibintu bigende neza. So ciao ciao.